Ariko iyo tugiye gufungira inyubako runaka, nta nubwo tubanza guteguza, ntabwo tubanza guteguza ngo tuzafunga, kuko icyo tuba twifuza cya mbere, ubundi ibyo nabyo bigize igihano. Icyo tuba twifuza cya mbere ni uko abantu barangwa n'isuku buri gihe. Ni uko Rema, niba igihe cyo kuba nkumvise dufunga neza, kitagombye mutungura abantu mufunga. Gufunga inyubako no Iyo gutungurana. tugiye gufunga inyubako, ntabwo tubamenyesha ngo tuzabafungira, ahubwo turaza tugafunga iyo nyubako. None abaturage iyo bahombye umujyi wa Kigali, mwunguka iki? Abaturage ikintu bagomba kumva cya mbere, nubwo ba nyiri inyubako dusa naho aribo tuba tubwiye ngo turabafungiye, ariko buriya na buri muturage afite inshingano, cyane cyane ukoreramo, yo kuba umwanda utagomba kugera hariya. Ibyo ngibyo byo ni ibintu tugomba kumva. Ni ukuvuga ngo mu myumvire ntiwakagombye kuba ukorera ahantu hasa nabi, nubwo kose inyubako Icyo yaba ari iyawe kirumvikana, cyangwa ariko atari reka iyawe. dusubire ku gihombo. Niba wafashe umuturage ukaza umutunguye, ugafunga igishoro cye cy'inguzanyo Reka nkubwire cyose kirimo Sophia, kigapfa. Reka nkubwire, ni ukuvuga ngo igihe cyose ufashe icyemezo cyo gukorera ahantu hasa nabi kandi ubizi neza yuko ibyo ngibyo bibujijwe, byanze bikunze uba uzagerwaho n'ingaruka imwe cyangwa iyindi. Ingaruka imwe ishobora kuba iyo ngiyo yo kuvuga ngo hari ibyafunzwe mu gihe runaka kugira ngo ya suku utegekwe ko ibanza igakosorwa byanze bikunze. Nimara gukosorwa, abantu abacuruzi benshi babandi bato batari bugarukemo, bagomba kujya mu cyiciro cy'abakene leta ihanze amaso, umujyi muraba mwatanze ikihe Oya, gisubizo? ibyo ngibyo ntabwo ariko bimeze, cyane cyane ko icyo tuba dukeneye cyane, kubera ko uyu munsi urimo urareba, urimo kuvuga ngo umuntu ngo arahombye, yagiye mu cyiciro cy'abakene. Ntabwo ntekereza ko hari ubushakashatsi wakoze bwerekana ngo hari umuntu wagiye mu cyiciro Ariko imibereho y'aba bacuruzi bacuruza imboga turayizi. Yego, Baranabyivugira. turayizi nyine, turayizi. Mureke nsobanure. Yego. Ntabwo ntekereza ko hari ubushakashatsi, kuko iyo twassuminga rimwe na rimwe ni nabyo bituma tudakora ibyo tugomba gukora. Ibyo ngibyo uri kugerageza gukora ni nabyo ba nyir'inyubako bakoreshaga kugira ngo batwereke yuko tudashobora kuyifunga.